Tugiye kureba uko wakora mango smoothie iryoshye cyane. Mu bikoresho uzakenera harimo ibikombe bibiri bya jus y'imyembe. Uzakenera kandi n'igikombe kimwe n'igice cyuzuyemo uduce dutoya tw'imyembe. Umuneke umwe wakasemo uduce dutoya. Impamvu uzakoresha vanilla yogurt nuko muri smoothie tuzongeramo akayiko gatoya kamwe ka vanilla extract. Umutobe w'indimu imwe n'udushishwa tw'indimu wacishije kuri hafi. Fata blender usukemo jus y'imyembe, imineke, yogurt na vanilla extract. Ongeramo umutobe w'indimu n'udushishwa tw'indimu. Sukamo uduce dutoya tw'imyembe, pfundikira maze ubi blending. Nibimara gutungana usuke mu birahuri.